Bakunzi ba Kamanzi Official ndabasuhuje cyane. Buri wese mwifuriza kugubwa neza aho aherereye. Iminsi mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro 31 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994. Dukomeje gufata mu mugongo bacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Tubabwira tuti mukomere mwihangane kandi mutwaze. Turacyakomeje ko kwibuka ku nshuro 31 Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu minsi ijana irakomeje kugeza mu kwezi kwa karindwi. Hanyuma rero dukomeje gukurikiza gahunda za leta nkuko zibigena kandi inshingano ya buri munyarwanda wese. Dukomeze kwibuka twiyubaka. Dukomeje rero n'amakuru yacu kuri Pi Network. Ngira ngo benshi itangazo rimaze iminsi ryasohotse ku itariki 11 mwaribonye muri Pi Network. Turi makuru y'ubukungu. Dizera ko murimo kubireba. Uretse mbahe mu byumweru bishize mwabonye cyangwa se mwamenye cyangwa bamwe nibwo mugiye kubimenya. Iri ni itangazo rireba aba developers ba Pi Network n'aba pioneer muri rusange. Aho developers wese babandi bakora ama application bagiye kubonera inyungu muri application zabo zimeze zitya. Ndatanga urugero kugira ngo byumvikane. Muri ku bantu bakora batanga amakuru kuri YouTube, bakoresha YouTube, buriya habaho ikintu bita ads. Reka mbyite ni uburyo bwo kwamamaza bagushyiriramo. Umuntu wese wamamarije muri video yawe cyangwa mu kiganiro cyawe, YouTube iramwishyuza. Iyi mwishyuje igira icyo iguhaho wowe nyiri gihangano washyize kuri YouTube. Niyo mpamvu yo hari umuntu wibye igihangano utwaye igihangano cyundi abibazwa iyo babishyizemo. Iyo batabishyizemo abantu bashobora kubikoresha nta kibazo. Ariko mu by'ukuri YouTube ibi bibona yuko wagikuye aha ukabugishyizaho. Rero hano muri Pi Network harimo uburyo bw'uko buri muntu wese ufite application muri Pi agomba guhemberwa kwamamaza kwakorewemo cyangwa se bakizwemo uburyo bwo kwamamaza akabihemberwa mu buryo bw'amapayi tubona dusa nkabaho tuminings. Ya rewards baduha mu kumininga tubonera muri mining base rate. Umupioneer nawe ajya abyungukira mu kuvuga ngo ubwo application izajya igira inyungu imuzanira nkuko kuri YouTube baguhembera abamamarijemo. Ku mupioneer nawe ni ukuvuga ngo ni uburyo bwiza bwo kuzajya agira byinshi abona muri iyo application igihe babyamamarijemo, akaba yagira ibyo yigurira nk'ibicuruzwa cyangwa se service. Muri make dukoresha izo application zashyizwe hano muri Pi tubonereho kubona ibicuruzwa byamamarizwamo cyangwa service tubigure dukoresheje Pi, dushatse tunyuze muri iyo platform. Babyumvise ko ari inyungu. Iryo ni tangazo rya Pi Network mu mazi iminsi mubona kuri dashboard. Si byo gusa, muri ibi byumweru bishize hari akantu twababwiye ubushize ariko ntitwakomeza kukatangaho amakuru. Ariko byabaye impamo. Pi Banksa yamaze kwiyunga na Pi Network. Banksa ikora iki? Banksa ni platform imenyerewe kuvunja ifaranga iryo ari ryo ryose, ryaba irya cryptocurrency
cyangwa ifaranga ry'igihugu iryo ari ryo ryose mu gihe bafitanye imikoranire. Ni ukuvuga ngo cryptocurrency iyo ari yo yose bafitanye imikoranire bashobora kuyivunja mu mafaranga y'igihugu icyo ari cyo cyose kigaragara muri exchanges hariya muri ya ma platform y'ivunjisha, bakaguha amafaranga. Urugero, Banksa izajya ifata umupayoniya, azajya yigana ayihe payi, ahitemo ifaranga rya cryptocurrency, ifaranga ry'ikoranabuhanga iryo ari ryo ryose rifitanye imikoranire na Banksa, barivunje. Cyangwa bafate ifaranga ry'igihugu iryo ari ryo ryose ushaka bariguhe. Kandi ikiyongereyeho, iryo faranga rya payi, ifaranga uzaza ubagana ushaka, bazajya bariguha bagendeye ku gaciro payi yababwiye, agaciro ka payi bwite cyangwa kiyo cryptocurrency bwite. Muri make bazajya bagendera ku cyitwa stable coin. Ukuvuga ngo bazajya bagendera ku gaciro kadahindagurika. Ngako akamaro ka Banksa igiye gukorana na Pi network. Akonsorizaho iyitwa Chainlink. Chainlink yamaze gukora urutonde rw'ama-cryptocurrency 22 mashya igiye gukorana nayo. Muri yo harimo na Pi network. Urayirora? Urabireba? Ushatse wazireba zose dore ngizo 22 nshyashya. Ngaya makuru agezweho yibi byumweru turangije, iki cyumweru turangije n'icyakibanjirije amakuru yararimo. Iyi Chainlink igiye kugifasha, irebana n'amakuru, igiye kugifasha aba developers bafite ama application yabo kuba bafatanyije na Chainlink gufata application zabo bakazihuza n'amakuru y'amabanki, bityo ihererekanya ry'amafaranga, umutekano wayo no gukorera mu mucyo bikaba binoze kandi bikaba uruhurirane rw'ama-cryptocurrency ashobora gufasha mu ruhando mpuza mahanga. Bakunzi ba Kamanzi Official, rero hari amakuru menshi turimo kubakurikiranira, tugira ngo mukomeze gukurikira iyi channel. Abatarakora subscribe muyikore, kandi ntimukibagirwe kutwandikira muri comment mutugezeho ibitekerezo byanyu kugira ngo turusheho kubisangira no kubisangiza abandi. Haba nifuriza nsaba buri wese, nifuza ko buri wese yagira uruhare mu gusharinga cyangwa se guhererekanya aya makuru, ntimuyagira ubwiko, cyane cyane ku bapayoniyazi bari muri referral team yanyu, kugira ngo ahari ubwo babona amakuru nk'aya atanga icyizere, ahari bongere gusubiza agatima impembero, babone yuko bakomeza kumayininga, kuko benshi bamaze gucika intege ngo Pi yaraguye. Ntabwo Pi yaguye, Pi iri mu nzira nziza, irimo irihuza mu gukora icya, harimo kwihuza n'amasoko yo mu rwego rwo hejuru y'abahanga atandukanye kandi menshi, azatuma agaciro ka Pi k'ibihumbi 314,159 by'amadolari y'Amerika kazaba agaciro shingiro. Reka mbabwire n'ikindi, amakuru ariho nuko byamaze kugaragara yuko Pi agaciro kayo katazahagararira kuri ariya madolari y'Amerika avugwa bya bihumbi 314,159, ahubwo ari agaciro kazagenda kiyongera ku buryo kadashobora kugira igaruriro. Mu mvugo y'igisigo nko kuvuga ngo ikirere nicyo kizaba umupaka.
agaciro ka Pi kazakomeza kuzamuka. Pi niyo cryptocurrency yonyine, platform yonyine, nirwo rubuga rwa cryptocurrency rwonyine kugeza ubu ngubu rwagaragaje ubudashyikirwa bw'uko tuzahora tuyimayininga, tuyibonamo inyungu zishingiye kuri Pi twamayininze. Muri make duhore tumayininga muri Pi ndani ku buryo bitazahagarara. Ari byo bavuga ngo fueled by Pi. Muri make izahora ivomerera isi. Rero binyuze muri izi cryptocurrency zindi zo ku isi ziriho, Pi irimo kugenda yihuza nazo. N'umuntu utaramayininze Pi azajya nibura asogongera kuri Pi abinyujije muri ziriya cryptocurrency zindi, kubera yuko nabo bazajya bamuha link ishobora gutuma abona Pi ariko adasohotse muri iyo systeme. Urugero nk'iyi ngiyi chain link cyangwa se nk'iyi Banksa atayisohotsemo kuko adafite wallet isohora Pi, ariko Banksa yo nayo ikaba ifite wallet itava idashobora gusohoka muri Pi. Nabo rero bazajya batanga link uko bigaragara ishobora gutuma waccessinga Pi ariko udasohotse muri Banksa, nkuko Banksa idashobora gusohoka muri Pi. Ibyo bizajya bituma Pi ikontorora buri muntu wese ufite Pi, kubera ko afite wallet ikontororwa na Pi, utitaye kuri platform waba urimo yose. Reka nsoze mbashimira gukurikira kwanyu kandi basaba umusada wanyu wo gukomeza kudufasha kwagura iyi channel kugira ngo irusheho kugira imbaraga zo kubagezaho amakuru ya Pi Network ndetse n'andi atandukanye mu by'ubukungu na business. Mugubwe neza, kandi abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda dukomeze kwibuka twiyubaka.